Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umuvandimwe arabaza ku kibazo cyo gushakira imfashanyo ku rubuga mu bikorwa byiza. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ubusanzwe igikorwa cyo gutanga no kwitanga ubusanzwe ni igikorwa gikorwa mu ibanga. Ni igikorwa gikorwa hagati y'ufasha n'ufashwa cyangwa se umuhagararizi we, ariko bikaba ari ibikorwa by'ibanga bitari buze gutangarizwa uwo ari wese. Gusa ntacyo bitwaye ko umuntu ashobora gutangaza isadaka ye cyangwa se impano ye cyangwa n'ikindi gikorwa cyiza yakoze, igihe ariko gusa ashaka ko abantu bagikangukira. Igihe gusa, ndabisubiramo, igihe gusa ashaka ko abantu babikangukira cyangwa se bagera ikirenge mu cye, icyo cyonyine. Naho aramutse agambiriye ko abantu bamenya ko ari watanze menshi cyangwa se ko ari wakoze igikorwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ibyo ngibyo bituma igikorwa cye kiba impfabusa, ntikigira agaciro imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati intubidu sadaqatin fa ni'mahi, nimuramuka mugaragaje amasadaka yanyu ni byiza ntacyo bitwaye, igihe mugambiriye ko abantu babigana. Kubera ko no muri hadithi intumwa y'Imana iravuga ati man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila ajruha wa ajru man amila biha, azaba afite ibihembo by'icyo gikorwa cyiza yatangije cyo kwitanga n'ibihembo by'abandi bazagira ikirenge mu cye. Hanyuma nyagasana akavuga ati wa in tukhfuha wa tu'tuha lilfuqara fa huwa khayrun lakum, naho nimuzihisha izo sadaka zanyu mukazigeza ku bazigenewe b'abatindi n'abakene, ibyo nibyo byiza kuri mwebwe kurusha kuba mwazigaragaza, ibyo nibyo byiza kuri mwebwe kurusha kuba mwazigaragaza. Bityo imbuga nkoranyambaga nazo zifatirwa mu rwego nk'urwo ngurwo rwo gutangarizamo ibikorwa abantu bakora, ariko ntago byari bikwiye ko ahantu bashyiraho imbuga zo kwiyemera no kwigaragaza no kubangamira abazirimo, by'umwihariko iyo batagiye inama y'ibikorwa bigiye gukorerwa ku rubuga, nko ku rubuga rwariho rushirugamije igikorwa runaka, umuntu akazanamo ikindi gikorwa kitagambiriwe mu rubuga. Mbere yo kukizana, ubusanzwe biba ari byiza ko agomba kubanza kumvikana n'abakirimo n'abari muri urwo rubuga, bakabyemeranya nibura umubare munini kurusha abandi ko babyemeranya, hanyuma byaba ari byiza ko harimo abamenyi muri urwo rubuga bakabanza kubyemeza, kubera ko ijwi ry'abamenyi ntabwo ringana n'ijwi ry'uwari wese, kabone n'ubwo byaba ari mu bijyanye n'amahitamo, kubera ko umumenyi ashingira ku bumenyi afite, mu gihe undi ashingira ku marangamutima ye. Hanyuma iyo ibyo byabaye, hagatangazwa igikomba gufashwa cyangwa se kugira icyo gikorwaho ku rubuga, ntago bikwiye ko buri wese ategekwa kwiyandika. Ntago bikwiye, nta nubwo ari ubunyangamugayo, ko buri wese ategekwa kwiyandika ku rubuga ngo anandike n'ibyo yatanze cyangwa se handikwe n'ibyo yatanze. Ibyo ngibyo ubusanzwe ntago bikwiye. Biramutse bibaye urubuga rukoreshejwe nko kwibutsa abantu cyangwa se kubashishikariza igikorwa, hanyuma igikorwa kigakorwa mu byo twita inbox, bigakorerwa hagati y'ubishinzwe n'abantu mu ibanga, ibyo nibyo byiza kurushaho, ibyo nibyo byiza kurushaho. Hanyuma yajya gutangaza ibimeje kugerwaho akabitangaza adashyizeho amazina, ibi ngibi nibyo byiza kurushaho, kandi nta n'icyo byangiza mu gikorwa kirimo gukorwa. Ni nabyo biri hafi yo kwiyegereza Imana no guhisha no gukora igikorwa kinoze kurusha ibindi. Naho kwandika amazina no kwandika ibyatanzwe, hari igihe bitera ipfunwe bamwe mu bantu, akaba yagira ipfunwe ryo kugira icyo atanga kubera ko ari gike, cyangwa se akaba yakiyemeza gutanga cyinshi adashoboye, cyangwa akaba yagira umutima wo kwigaragaza, n'ibindi bikorwa bya haramu bitemewe ko umuyisilamu abikora mu gihe cyo kwitanga. Bityo urubuga rwari kwifashishwa mu gukangurira abantu igikorwa no kukibashishikariza, hanyuma igikorwa cyo kwitanga n'ubwitange kikaba mu ibanga, byaba ngombwa ko bigaragazwa, bikaba byagaragazwa ikimeje kugerwaho n'uburyo cyatanzwe, ariko hadashyizwemo amazina y'abantu. Wallahu a'lam.